Byiza se? Komera, umeze ute? Komera cyane. Ubonye mama se? Usanze ndi kumubwira ati noneho ndabona ibintu bimeze neza, ntabwo bimeze nka mbere. Ukuri kw'Imana ndishimye kandi nshimye Imana. Mbere yari ameze ngira ngo nawe waramubonye. Waretse kubinyibutsa, uzi ko natangiraga kuvuga akancecekesha. Yakamara hasigaye iminsi 2, ni umunsi umwe nawe ndi kubyibuka ngo mbare wa muti. Umunsi umwe? Ni umunsi umwe ubura. Anywa buri munsi? Gatatu ku munsi, anywa gatatu. Maze ubu turi gushima Imana. Oya, njye se sindi kubibona. Ubu ngubu hari ibintu. Siga avugisha kamarade, urayangaga kamarade. Wenyine se, njyewe se aka kanya wibagiwe uburyo yaranyishe? Nibyo byiza, yageragezaga nkamwegera akamvugisha neza, ariko kamarade. Kamarade mwapfaga iki? Reka mbabwire. Ni uko ari igikara, wakoranaga n'inzobe mugenzi wawe. Ibyo byose nta kibazo kibirimo. Ndibaza ko ugiye, ikintu nabashimiye ni uko banzaniye umwana pe. Ahubwo wite amakuyu. Aka niko ka kana kanyina nakubwira kitwa Bruno. Bruno wundi wambwiraga ngo ufite Bruno, amakuyu, reba hano nimeshya akoshye mana ari mwiza. Aka rero niyo mfura yanjye, niyo nakubwira ko ari imfura yanjye. Imfura. Niyo mfura yanjye. Naho ubundi mwana wanjye niwe ntacyo napfa nawe. Reka kuba wanavuga ko ndi mama wawe hari icyo bitwaye se ubundi ko? Nta kibazo rwose. Kubera umuntu umubyeyi ntabwo nabyanga. Nta mutima mubi, urumva mwambwiraga ibintu ntabasha kubikurura. Ikindi nkabona ko wagira ngo ni nk'abantu babantumiye kugira ngo wenda hari ubundi bugambanyi, ariko aho banzanira uyu mwana ubu ngubu nta kibazo mfite, gusa ndacyafite ikibazo cy'umuti ndi guhabwa. Ntazi icyo uvura, ntazi icyo uhamura. Oya, none umva mama, none sorangije kubona neza yuko nta uracyabishidikanya kibi bagukorera koko. None se kamara, gerageza ahubwo wowe ukomeze uwunywe, sibyo? Noneho nyuma wenda uzabona résultat. Ikibi ni uko wawunyweye ukakugwa nabi, kandi urabona ko nta kibazo mfite. Kamarade ubu urimo kuvuga ngo umuti ngo ninkomeze unywe nta kibazo. Umuntu uko nk'umutarwaye niba uriya aba n'umutima wambwira ngo buri gihe mpora mbibabwira, uwo muti urankiza imvune yanjye ko aribwo burwayi ngira. Sinjya ndibwa mu nda buriya no kurwara umutwe, ikintu kijyanye n'inzoka sinjya nzi. Uriya muti urahamura iki? Weho wunywe, tuzareba nyuma yaho. None se nawe urabashyigikiye kuri uwo muti? Ese nakugambanira koko? Nasi uriya muti kutica, wewe unywe nta kibazo urangiza. Kuko numaze kubona ko turi abizera. Si ukamara tutabeshye, mpora mbibabwira kuko ikintu kijyanye n'umuti ngo uzamvura ngo nibuke. Uzakuvura pe. Ku buryo umubyeyi ashobora kwibagirwa umwana yabyaye. Cyane rwose. Umva nkubwire mama, none se ko byakubayeho? Ngiye kugeza kano kanya kamarari wenda mbabwire, kugeza aka kanya pe ngenda ndashima Imana, nta n'ikintu nashinja mama, nta nubwo nanamurenganya. Byonyine no kuba umaye umwanya noneho tukaganira dutuje, si ukukubeshya ubu noneho nta nubwo nanarira. Mbere narizwaga nuko wenda utari kubasha kunyumva, ubwo ndamutse nawe n'amarira yaba ari ay'ibyishimo. Ibi birahagije pe, aho Imana igejeje ikora yumve ko nyishimye. Naho kuvuga ngo umuti ngo nta kintu wakumarira, byonyine no kuba warawunyweye ukumva nta ngaruka mbi iri kugutera, reka uwusoze tuzareba igisubizo nyuma. Yego, sibyo? Sibyo koko. Iribagiza ngo iribagiza cyane umukobwa wawe. Una n'ubu ngubu uracyari gushimangira ko ngiye ndi mama wawe. Mana yanjye, njyewe nkaba mama wawe nakubyaye se? Nanjye nkibaza ababyeyi bose baba mu gihugu kuki ariwo natora. Iyo ndebye aho nava ngareba aho ngeze, nakundi nabivuga, warakoze Mana yanjye, wambaye amahoro mu gihe cy'umwijima, wambaye ibyiringiro ubwo bose bambonye nabi. Warankose neza ntacyo ngushinja, iyo mpageze aha ni wowe wambaye imbaraga. Ndakuramya ndagushima kuko wankoreye ibitangaza. Imana yo mu ijuru naho wigeze unsiga, igihe bose bambwiye ngo birarangiye, wowe wambaye intangiriro nshya, wampaye umukiro, wampaye urukundo, nkoresha ibikorwa bihesha izina ryawe icyubahiro. Warankose neza ntacyo ngushinja. agaciro, wahora urukundo, unkoresha ibikorwa bihesha izina ryawe icyubahiro. Warankoze neza, ntacyo mushinja. Neza yawe, iminsi yanjye yose nzayikoresha ngushima. Iyo mpagaze imbere y'abantu, nzavuga neza izina ryawe. Warankoze neza, nzaririmba iteka. Warankoze neza, Imana yanjye, urashimwa iteka ryose. Nari naracitse cyane, ndabona icyizere, imbura n'imiyaga byose byaringanije, ariko wowe Mana waranyegereye, wambwiye nti ntinya, ndi kumwe nawe. Uri inkomezi yanjye, mwami w'amahoro. Iyo mpagaritse amaso, mbona urukundo rwawe. Sinzatatira inzira wampaye kuyicamo, kuko uri kumwe nanjye igihe cyose. N'ubuzihinduka, ijambo ryawe ntirijya rihinduka. Itabaza ry'amaguru yanjye ni urumuri rw'inzira yanjye. Nambaye intwaro zawe, sinzatsindwa na Satani. Uri rwamariro yanjye aho nicira bugufi. Uri inkomezi yanjye, mwami w'amahoro. Ndagushimira, Mana y'ukuri. Ubuzima bwanjye nabushyize mu biganza byawe. Ishimwe ryose rizigera rindakurangira, mu mutima wanjye uzahoraho iteka. Uri inkomezi yanjye, uri byose kuri njye. Imiburo yanjye yose nayikujyanye. Uri Imana ikora itinda ariko ntirerwa. Ndakwemera, ndagushima. N'ubuzihinduka, ijambo ryawe ntirijya rihinduka. Itabaza ry'amaguru yanjye ni urumuri rw'inzira yanjye. Nambaye intwaro zawe, sinzatsindwa na Satani. Uri rwambariro yanjye aho nicira bugufi. Nukushimira, Mana y'ukuri. Ubuzima bwanjye nabushyize mu biganza byawe. Ishimwe ryose tirizigera rindakurangira, mu mutima wanjye uzahoraho iteka. Uri inkomezi yanjye, uri byose kuri njye. Imiburo yanjye yose nayikujyanye. Uri Imana ikora itinda ariko ntirerwa. Ndakwemera, ndagushima. Mwami w'amahoro, iyo mpagaritse amaso, mbona urukundo rwawe. Sinzakatira inzira wampaye kuyicamo, kuko uri kumwe nanjye igihe cyose. Mana y'imbabazi, Mana y'urukundo, wankuye kure, ntunyambike ikuzo, waranyitayeho ibihe bikomeye, nta kindi navuga, urakwishimye. Mu gitondo cyiza no mu ijoro ryijimye, uri kumwe nanjye, ntinyuka ibi. Impamvu mpagaze mu nteko uyu munsi ni wowe, Mana, ndagushimira. Urakwishimye, mwami wanjyewe. Wakoze ibikomeye bikanenga rwose. Amaboko yawe angambuye neza. Ndagushima, ndagushima iteka ryose. Urakwishimye, mwami wanjyewe. Wakoze ibikomeye bikanenga rwose. Amaboko yawe yandambuye neza. Ndagushima, ndagushima iteka ryose. Iyo ntekereje aho wankuye munsi y'amazi, wampaye gutabara, wampaye ibyiringiro n'umutima mushya. Ndavuga izina ryawe ntakigoye. Urakwishimye, mwami wanjyewe. Wakoze ibikomeye bikanenga rwose. Amaboko yawe andambuye neza. Ndagushima, ndagushima iteka ryose. Urakwishimye, mwami wanjyewe. Ndagushimira, mwami w'ijuru. Ubwami bwawe n'ubudasaza, ibyo wakoze ntibibarwa. Ishimwe ryose ribe iryawe. Urakwishimye.